twebwe iyo turebye dusanga ari abantu bashobora kuba bafite amafaranga bo bagenda bakavugana n'ubuyobozi bo bakagira gute bo tukagurishwa mu buryo tutazi ahubwo bagashaka ko twe twangara nimba tuzaba impunzi tukajya mu mashyamba twe ntago tubizi twakumvishije ko hose bagakwiriye guteraho towa n'umudugudu umwe bagakwiriye gutera towa n'umbari towa twese tukavuga ko duterewe towa rimwe umudugudu n'umwe n'uwabirembo ni mu karere ka Gasabo ho mu murenge wa Bumbogo mu kagari kangara mu mudugudu wa Birembo niho bamwe mu baturage batuye muri aka gace bakomeje gutabaza biturutse kuba ngo umunyamabanga nshinga bikorwa w'uyu murenge yaruhereje inzego zijye zitandukanye zikagenda zica imirongo ku mazu y'aba baturage izwi nkato wa nkuko aba baturage basobanura uko byagenze kugira ngo amazu yabo ashobore kuba yacibgaho iyi mirongo ko twagiye kubona tubona abantu baje birukanka tugira ngo yenda n'abantu bubatse yenda baje gusenyera tugiye kubona tubona baraje bafasha amarangi bahise basiga inzu inzu nta nzu nimwe basize bahereye hirya kuko niho batangiriye baravuga ngo kugira ngo ibiza bitaza turabwa tese murebye hano hari amazi mubona hano ahamanuka twagiye kubona tubona ku itariki 27 ubuyobozi bw'umurenge bufatanyije n'inzego z'umutekano baraje batangiye kugenda bandika ku mazu yacu bashyiraho amatoha mbere yuko baza na umuyobozi n'umwe twari twigeze tubona aza kutugaragariza ikibazo gihari cyangwa se igikorwa bateganya mu mudugudu wacu tugize ngo turabaza niyo timu yaje niyadusobanura batubwira ko ibyo bitabareba ubo ikibareba ari ukwandikaho ubu rero none ahangaha ntago tuzi ikibazo gihari ntituzi cy'ubuyobozi buteganya nta n'ushaka kudusobanurira muri make kandi barangije gutesha agaciro umutungo wacu ibyo ngo bagenderaho ngo nuko umuntu yegereye igishanga kuba atuye ku buhaname buri hejuru ya 50 no kuba yegereye ruhurura cyangwa se ngo kuba afite inzu bigaragara ko isaha ku isaha ishobora kuba wenda yamugwaho cyangwa se wenda ngo uturi ishyamba rya leta hari abaturage rero hano bigaragara yuko ibyo ngibyo byose bitabareba kandi nabo bashyiriyeho zatoho twagiye kubona tubona abantu baraje baranditse ku mazu yacu twababaza ntibadusubize tugerageza harimo abagerageje guhamagara n'umuyobozi w'umurenge abwira ko abantu batumye bakoze ibintu batabatumye yababwiye yuko bazaza bagakora ku bishanga bagakora ku mukocyari mukoki wegeze gutwara umuntu hariya niho hantu bari babatumye no ku ishyamba rya leta ariko ntabwo ariko babikoze ahubwo baraje buri nzu yose uwari uri gusigara avugaga ngo nta nzu n'imwe igomba gusigara niko batubwiye ubundi batwaye baraje mu mazu yacu kuko nta muntu wari wabiduteguje nta muntu wadukoresheje inama nta muntu watubwiye ati hari buze kuza abashyitsi natwe twicaye tuzi ko abo bashyitsi bari buze twebwe twategereje yuko baza kubisiba twari tuzi yuko ejo ngo baza kuza kubisiba ahubwo twatunguwe n'uko bongera bakagaruka bagasiga n'inzu zitari zisize bavuga yuko ngo babatse ngo inzungu 200,000 ngo nta nzu n'imwe igomba gusigara nuko navuye guhinga nkasanga abantu bari gutera towa ku nzu yanjye kandi nkaba ntaraguze mu rya leta nkaba naraguze n'umuturage kandi nkaba nta rya leta natwaye nkaba nta n'ideni ndimo banki nkasanga barimo kunterera towa ku nzu nta kiguzi ntago mbazi nta kiguzi nta n'icyaha nakoze nkaba ngira ngo bankuriye towa ku nzu nta n'ubushobozi mfite barankuri iwanjye nta kintu banampaye batari kungurira kubera iki bazanjyana hehe bazanshyiraho ko nta handi mfiteho kujya bakomeza basaba ko uyu munyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Bumbogo yakagombye gusobanura icyatumye amazu yabo yacaho iyi mirongo kurenganaho turarengana iyo aba tutarengana bakabanje bakaza bakadusobanurira ikigenderewe twebwe turasaba kugira ngo baze badusobanurire impamvu amazu yacu ariho towa ikindi banadusobanure n'icyo bagamije kuri izo towa kuko towa zishobora gusobanura ibintu byinshi zishobora gusobanura ko ari akajagari gashobora gukosorwa bishobora gusobanura ko wenda ari inuza ari amanegeka bishobora no gusobanura yuko wenda hari ibindi bikorwa bya leta bihateganyijwe tugomba kwimuka rero baze babidusobanurire imbere yuko bagumya kugenda batwandikira ku mazu ubwo rero twagira tumenye ese babyanditseho bakurikije iki turi mu manegeka twegereye ishyamba rya leta twegereye ruhurura baje bafata umudugudu wose bawutera towa bareka tura neza kandi tura neza biri kumwe ari umudugudu umwe ibyo byose ntago dusobanukiwe
igisobanuro twebwe dushaka ni ugusobanukirwa uwo muyobozi w'umurenge akaza akadusobanura akajya mu baturage akaduhagararamo akadusobanurira icyo ari cyo kitumye baduterera towa hamwe bakahasiga ahandi bakatera towa ni mugiye kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twese tuvugana n'uyu munyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Bumbogo ari we Nyamutera Inosa maze yemera yuko ari wohereje izi nzego zijye zitandukanye kugeragaza ishobora kuba zajya guca iyi mirongo kuri aya mazu y'aba baturage izwi nka to gusagaragaza yuko mu gihe kiri imbere nawe agiye kuba yajya kuri tere kugeragaza ishobora kuba yareba yuko koko ibi byakozwe biciye mu mucyo ese umuturage w'imo rwano uwe cyangwa se usaga kwimukana uwe birasobanutse umuturage utuye munsi mu kintu ushobora kumubwira kintu kimwe icya kabiri ni umuturage utuye iruhande rwa ruhurura ushobora gutwara icya gatatu ni umuturage utuye ahantu afite hejuru ya slope ya 50 ikindi ni inzu ushobora kubona yagwa ikaba yagwira umuturage icyo nabasobanuriye ntabwo twavuga ngo ni ukubera iki twe twarabaruye sibyo itimu yariho n'inzego kintu kimwe icya kabiri mu gihe cy'ishyirwa mu bikorwa tuzakora inama n'abaturage hanyuma umuturage ubona ko arenganye icyo gihe tuzasubira turebe benshi uri mu cyumweru kimwe turakora inama nabo bireba hanyuma ufite ikibazo akigaragaze hanyuma usubire kuko ntabwo gitifu yakora ahantu hose muri iyi minsi hakaba hakomeje kugenda himurwa bamwe mu baturage batuye mu bice bigiye bitandukanye by'umujyi wa Kigali babwirwa n'ubuyobozi ngo ko bubatse mu manegeka bakagombye kuba bahimuka ngo ibiza bitazabahitana Remi Ngabo Nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali twe icyo tubona cyaba kibyishe nyuma nuko twe twaguzwe kuko nago bishoboka n'ibyangombwa byacu byanditseho ko ari mu miturire kandi turasora uko bikwiye ubwo rero ikintu mwatuvuganira nuko batubwira impamvu ituma batwimura bataduhaye n'ingurane se bari kutwohereza hehe turakampinga nk'iyo twagiye mu birunga dukoresha tent iyi tent rero ushobora kwibaza ukuntu bigenda nka nijoro iyo hakonje dufitemo sleeping bag mo imbere so so ni gutya mo imbere ibimeze ku ruhande ibifiteho akadirisha ibi birimo imbere ni ibigufasha kudakonja so ubona ko mo imbere ni uko baba bameze ibi ngibi ni ama sleeping bag agufasha kugira ngo nijoro udakonja ni muri kabikorwa ribaye ku nshuro yaryo ya mbere muri uyu mwaka w'2023 rikaba ririmo kubera hazwi nka Car Free Zone mu mujyi wa Kigali ryitabiriwe n'amashuri yigisha ibijyanye n'imyuga n'ubumenyi ngiro ishuri ryigisha iby'amahoteli n'ubukerarugendo irizwi nka Keta mu ndimi z'amahanga naryo ririmo bitabiriye iri muri kabikorwa bamwe mu banyeshuri bahiga bavuga ko ari iby'agaciro ndetse bakanakebura abandi bumva ko kwiga imyuga cyangwa se ubumenyi ngiro hari abo bigenewe nitwa Izekeza Princess niga muri Keta muri Level 4 Tourism iri muri kagurishwa ryadufashije kugira ngo twerekane ibyo tugezeho n'ikigo cyacu ubu dufite company no Alpha Company Tour dukora amatour itinerary tugaragaza uburyo tubikoramo tugaragaza aho ikigo kitugejeje dufitemo na culinary twerekana ibiryo uburyo babikoramo byose ikindi iki kigo cyacu twerekana uburyo ki ari cyo kigo kidufasha mu bukerarugendo mu bitabo no mu bindi byose so turi muri kagurisha ry'ubutumarire dufite agaciro gakomeye cyane birazaho twerekana nk'abanyeshuri berekana trades twigamo twerekana ibyiza byabyo twerekana ibyo twihangiye nkatwe urugero twihangiye umurimo twihangiye business ya by'ubukerarugendo bita Alpha Travels and Tours uri kuyibona aha ngaha so ibyo dufashe kwiteza imbere cyane biduhuza n'abafatanyabikorwa bitandukanye twerekana ndetse na rubanda n'ababyeyi batazi ko TVET wayiga ikakwiteza imbere mu bijyanye na n'imyigire ndetse n'ubwenge muri rusange bwo hanze inama nagira urundi rubyiruko ni ukusunga ku kigo cyacu kuko nanjye nararokrashije nagiye mbona iby'ibindi bigo bikora gusa kino kigo gifite umwihariko kuko badushakira internship badufasha kugera ahantu kure cyane kuko amatura dukora ama internship dukora ahantu hagisa nk'aho harenzemo communication skills dukora biradufasha cyane kuba twakigira imbere nabagira inama yo kuza kuri iki kigo kuri iyo level ya mbere mu Rwanda muri aka kanya kuko nako ubukerarugendo Visit Rwanda biri mu bintu biri ku developinga cyane mu Rwanda biri kutuzanira amadovize menshi cyane so nagira inama umunyeshuri cyangwa undi mwana mugenzi wanjye ushaka ko gutangira kubyiga
yabishamo muhati mwinshi cyane kuko bizamfasha kwiyangira umurimo bizamfasha no kugira akamaro community yowe yisangamo buri munsi. Keta turashima cyane kuko idufasha ibintu byinshi. Nk'ubu ngubu iyo turangije no muri Keta ufite amahirwe kubona scholarships mu bihugu bitandukanye, tukubona scholarship muri Vatel, duhana ama intern meza cyane mu hotel agiye akomeye mu Rwanda, for example Marriott na Radisson Blu. Aha kandi twanaganiriye n'abandi banyeshuri biga mu bindi bigo badutangariza icyo biteguye kuza kungukira muri rimurika bikorwa. Turi hano mu kigo cya COG St Patrick, turi kumurika sisiteme twakoze izagifasha umucuruzi mu buryo ki abasha gutrakinga ibyo yakoze, ibyo yagurishije, ibyageze muri stoke n'ibyasohotse mu buryo bumworoheye cyane. Iyi sisiteme umwihariko ifite wa mbere ni uko buri mu ndimi zombi aho ubasha gufasilitatinga, haba ku muntu uzi icyongereza cyangwa ikinyarwanda, ndetse ikaba yakora nka app application ku bantu badafite mudasobwa, ndetse ikindi ikaba itanga ama notification ku mucuruzi, ku madeni, ku byinjiye, ku byasohotse. Habimana Alphonse, umuyobozi mukuru w'ikigo cy'amashuri cya Keta, mu ijwi rye aragaruka ku musaruro baryitezeho. Iri ni imurikagurisha ryateguwe n'umujyi wa Kigali ku bufatanye n'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere imyuga n'ubumenyingiro, Rwanda Pivot Board n'abafatanyabikorwa bandi. Rero ni imurikabikorwa ry'amashuri y'imyuga n'ubumenyingiro nk'uko mubibona, natwe rero tukaba twaritabiriye ishuri ryigisha amahoteli n'ubukerarugendo Kigali Excellent Tourism and Hospitality Academy. Iri murikabikorwa rizadufasha kuko abanyeshuri bacu baba bakeneye kumurika ibyo bakora bakagaragaza nabo ubushobozi bwabo nk'uko mwabibonye ibintu bagiye bamurika. Ikindi tuba dukeneye no kwereka ababyeyi b'abanyeshuri n'abandi bafatanyabikorwa urwego abanyeshuri bagezeho, imyigire uko ibihagaze. Bizadufasha rero kongera confidence, kwigirira icyizere kw'abanyeshuri ndetse no kumenyekanisha ibyo dukora. Ubutumwa rero twabagenera ni uko muri Keta dutanga ubumenyingiro, uburezi bufite ireme ugereranyije n'ibikenewe ku isoko ry'umurimo, kuko muri gahunda yacu nk'uko bisanzwe tuba dushaka guhugura abanyeshuri tukabigisha ariko tubaganisha ku isoko ry'umurimo nk'uko twabyiyemeje. Kandi tuboneraho no gushimira abafatanyabikorwa bacu, amahoteli, ibigo by'ubukerarugendo dukorana n'amashuri yandi, ko mu bufatanye bituma abana bacu bagera ku isoko ry'umurimo bakabona akazi abandi bakihangira imirimo. Iri murikabikorwa rizamara igihe kingana n'iminsi ine, aho uyu ari umunsi wa kabiri rimaze riba, bivuze ko risigaje igihe kingana n'iminsi ibiri ubundi rigasozwa, aho baryitabiriye icyifuzo cyabo basaba ko ryakabaye ngarukamwaka. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi.